tachana na wana zama tegu pelikula ya mshuwa ki wana teka uje kwa malaya lafu nyuma waje wagufungisho zonya na unasemu kinachame sita wana haya. Haya. There is the DJ Throwman Rui now. Muri kumwe no mungu wanyu MC Kalanga. Muri sanswe kuri kamera ni Ejoana Kapo OG. Meze bite bro? Fresh. Ambo ni sawa kabisa. Yeah. Turagira ngo uyu munsi abantu bari batwitezeho ko tuba ibyamamare bidasanzwe. Ese uyu munsi ni cyo cyamamare turi kumwe nacyo? Nkuko bisanzwe muri kuno musore wanyu GGB K-Past man. GGB K-Past man. Yeah man. GGB. Yeah. Man, abantu bazwa abastari benshi bagiye batandukanye abahanzi abakinnyi ese wowe mu ruhando rwawe niwe bwoko bw'ubustari urimo noneho tu nkuko bisanzwe nyine ntabwo navuga ngo hari aho banze ariko ndategura kandi nkaba ariwo ubu ngubu ariyo ntangiriro yayo GGB mukazamumenya bitewe nuko namwe mwamukuze guhera ubu ngubu. Yeah. Yes. Noneho turajya ngo ese GGB mu buhanzi bwawe nubwa filme nu kuririmba nuwe kuri uyu mwanya kiri imbere cyane cyane ni ukuririmba kiri imbere cyane ubu ngubu ni ukuririmba cyane kabisa. Noneho abantu bafite amatsiko menshi cyane badukurikiranye bakurikirana n'iki kiganiro oje barabizi ko tutajya tubasondeka bari kwibaza ngo uwo muhanzi ni ibiki aririmba ni trap ni gospel ni sekira ni ni sekira na gospel irimo nimbi nimbi shaka ndabikora kuko nabyo bimbamo. Yeah. No twagiye umuzingo wa mbere. Okay. Bagute y'umuhindo baza kujyana mu gushinde urashyuka yewe na urusha n'umuhindo jo baza guhagashinda wike kunchaka nti ntagi gushaka acana na wona semata kuplikulaya mushuwa ke wona teka uje kwa malaya alafu waje wagufu bishizo nyana unasema kinga cha mimi sitaona haya. Haya. GGB. GGB. Siramo ko kantu sarije ngo haya. Acana na wona zamata kuplikula ya mshuwa ke wona teka uje kwa malaya lafu nyuma waje wagufungisho zonya na unasema kinacha me sitaona haya. Haya. Haya man. Cyokora cyo bro. Ewana, ewana kabisa wana ahubwo bakwitege. Ndimo neza ahubwo. Ese bro, iyo urebye nko muziki nyarwanda uko uri gutera imbere. Ese ni wowe nize imbaraga ugiye kuzanamo nka GGB kugira ngo abanyarwanda bose bakumenye ebana ibihangano byawe bisonge imbere. Okay, sasa hivi nageuza lugha. Sasa kwa msanii yote ambaye yuko Rwanda, mnyarwanda yote yule, abanyarwanda turashaka tuzamure muziki uje East Africa nyayo Swahili tu nicyo dushaka ubu ngubu. Naramubuza umuhanzi uri mu Swahili. Bro, uko mu Swahili oje? Ya hatari bugata. Uri mwene dango bate noneho. Yani Diamond akishafika hapa atasema huyu ndio Diamond ndani ya Rwanda Sawa. Eh bwana kinazunguza Kiswahili wewe uko pale wewe Kiswahili kwangu ni sawa na tunaweza kuendelea vipi kitaka na inbox Kiswahili kama hivyo kama kaka flow akisema babu tio muhindo mimi nasema hivyo achana na hao wanasema nitakupeleka Ulaya mwisho wako unataka uje kwa malaya alafu nyuma waje wago fundisho zonya na unasema kinacha me sitaona haya akakataka akakana kanga kaindugu yangu akishafika kule Tanzania au ndani ya East Africa ndani katakuwa kako juu zaidi bro ariko igiswahili ufite ingoma yo mu giswahili yanditse yose ari giswahili ndayifite mani wadutwike wo kugira ngo n'umuntu uvuze ngo uravuze ngo mu magambo yawe nka GGB ngo na muhanzi mu Rwanda uririmba igiswahili kugira ngo bemeze ririmba icyo giswahili uri kuvuga hatazajya no kumenyera nge kwarimbiraho ninjije nubundi narimbaga nge kwarimbira gitero na refura. Yeah. Refura iravuga ngo usinache baby kwako ni meli usinache baby kwako ni meteke tyo sinache baby kwako ni meteke tyo kwako ni meli ya wewe ndio mangu my dear sinache baby yo achana na wana sema te kupeleka Ulaya mwisho wake wanataka uje kwa malaya alafu nyuma waje wakufurisha zonya na unasema kinacha mi sitaona ha bajana ko Vajana ko. Ako. Vajana ko. Ako nga ako. Asa nyuma tuzabikora. Kuko nyisoya nga yose. Nyuma si bazagira aya matsiko. Ijya yibyo. Ndiyo yibyo. Ako se bro? Yeah. Ubundi tutaretse kubeshya. Wavuze ngo n'abanyarwanda bakupita igiswahili. Kandi Knowless afite indirimbo bita Tulia bro. Tulia. Eh.
urebyira ndirimbo turiya ntage bayuzo eh ushinjira uvuga ngo nago yuzo yani kuna kiswahili ndani kiswahili yani mimi kisha ongea kiswahili unasikia nibalesi yabatulia hiyo eh nje ngarutse none ho mvuga ngo acana naho wanasema mtakubira ako kandi gasabanura abanyarwanda banakumva none ureka kukazimiza mu kiswahili uziko navugaga uvuga ngo lekana nabo bavuga ngo zakugera mu burayi nyuma yaho arashaka kugira malaria nyuma ni bashaka gutera amapingu ariko njewe ndashaka kugira gute cyumwambi kazi nyawe ureke kuba kubikira nawo ngabo bavuga ngo zakugera mu burayi ariko baba bakubica nyine genda ndashaka twibere angaha mu Rwanda mu rukundo nyawe n'uburayi no ese broski yenda nyibihangano byawe twavuga ko ubu ngubugeze ku bikangaye kwijana nandika ukora cyangwa ibihangano byawe wumva ko byagera byabiri muri projet no ndagira ngo mbabwire ngo ubu ngubu wenda nibwo naba ngiye gutangira ariko 2008 nakoze indirimbo yitwa abakobwa bo abakobwa bo abantu bayumvise nyubu n'indirimbo bahita bayumva nayikora na producer DJB sinzi niba nakibaho ayikora muri MC Lo iyo bitaga music changes life organization kwa kaitare haramuburyo kaitare wa dembe eh akibaho musa ko numva uratwika kabisa ariko nyine byaba by'ubushobozi buke ariyo mpamvu ngo ndi gushaka support iyo ndi bavuga ngo ndi mbo ndi mbo gato iravuga abakoga bo bayo na rukundo abakoga bo buno nibigusha abakoga bo bamwe na DJB kugira ngo tatwibira muzamura makavuri me fresh tatwibira yavuga ngo abakoga bo bamwe na rukundo abakoga bo bamwe nibigusha abakoga bo bamwe na rukundo abakoga bo bamwe nibigusha adukunda ne twibuka ni mana eh eh twibuka numuntu amyi yeye ha ako narumu pasta ninje ya gutera nanje wa nkunda numukobwa utagira kwasa namubaje akazi nayitwe ambwira kwitwaheriza Elisa yari mwiza kuko yahisandisa kuko kuko na telefone nari mfite yahisa mwira ngo nsangu telefone yeye DJB turagira ngo noneho mu gutwika kwawe mana utwikureba muri kamera mana abantu mana bari kubona ruko uhagaze uri nete bwa danje bwa oji kamera kayitera umugongo manu akirya akirya ufite gahoze muri kamera bro eh okay ndabibona no no akukaguma ubundi dukomeye ngo nakabibiri bibiri no mama eh broski yes manu sikukubu akabaye uri kumwe ku Rwanda rumwe rwa baradaman ibwo biringa abandi eh harabana tuvugisha ukuri iyo generation yize vuga generation ya 2008 akakanye kabiri mu Rwanda muzika w'u Rwanda bari gutwika ako kabukiraho ngaho bro kiri na bibiri n'umunani bro umuntu urashaka kubyibuka neza uramuzi hoya wigenda disigaruka dore narashobewe ubwo ya esha n'ubugaruka urashaka ukora bro mani banahogoza kabisa okay nushaka urajya kubaza umuntu waririmbaga ngo abara batipe bitwa KGB barimbaga ndagukunda ndagushaka wewe ukunda rwanje abo ngabo Mr. Henry Mr. Skizi na MIPCG abo nari niri ko nawe kuko hari n'umunsi umwe nasanze Skizi agikora muri flash muri etage ya Sofaru bavuga ariko nyine biraho ngaho birangiriraho nashaka support nose man ubona we kuba waratangiranye n'abasani nk'abo ngabo bakagiraho bagera wowe bika kwa mama aka kanya 2021 wewe ababizi rero nyine ubona ari yembogamizi yaba yarabaye kwiwowe uje gukemura aka kanya mu Rwanda rwa muzika icyo nje gukemura nicyo cyaka ni coffee ni coffee urabizi na ubu ngubu babigoye cyane kugira ngo ukore indirimbo izamuka igeraho uriya mutipe ari ngo Ako uramwemera byataye. Ako se DJB tutagiye kure mu Rwanda yenda ninde ufata mu nk'icyitegerezo kuri wowe. Mu bahanzi. Mu Rwanda yarahari nako nubarakora mu tipe bita uriya mu tipe bita ari mu tipe ndamwe bakiho gato. Wamunyibutse. Wari erinda kae karirimbo ngo wibutse bro. Oya ndamwe butse ni umutare gato. Nuko nyibukije. This tuna ma congratulation yagarutse muri muzika afite indirimbo bita umuntu cyasa kabisa arimo kazi byatari uri mutipe ranjyanaga byatari yaririmbaga ngo mesa kamwe pare kabisa ariko mesa kamwe ona na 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 na
turavuga ati nabo twagenda gucyo pira mpango ni ibintu twasezeranije abanyarwanda ko buri mano ahizabiri hose tuzaba turi nayo live akakanya icyo nabo cyo turi gukora icyo nabwira abanyarwanda impano iri hano GGP arashaka gufatanya na bamwe benshi mu banyarwanda nabo turi ku ngungu GGP impano mukajya muri ibone iri muri mwebwe nimushaka nimushaka mutere ngwe muhungu akasinzi niba abanyarwanda bari kuyimvunga bagahita basanomira ngababwira ngashira kuri momo urabona aka telefone ngaka bagahita bashira ngabone support ya uri kuvuga ngo GGP ushaka nza untumiye mu rusengero za kuririmbira ndabifite yiman akumunditswe GGP tureka kujya kure turakomeza twinjoyinga n'abanyarwanda ahubwo tuzamuke nako karimbo k'Imana ubereke ko buri kimwe ahantu gospel ujya yo sek ukajya yo hip hop none none ndabizi nawe ushoboye kuba warakoze cyaha yiman ukabashaka gusaba imbabazi kuri umwanya nakoze ibyangwa n'amaso yawe fuka ibyangwa n'amatwi yawe gendere kure y'umucyo wawe babazwa n'ibyo nakoze mwami Mwami dore ndapfukamye nje ngusaba imbabazi Mwami dore ndapfukamye nje ngusaba imbabazi Mbabarira Mbabarira yo dore ndapfukamye ngusaba imbabazi Ya Samson yari umunaziri w'Imana Akera kesu n'umugore we terira nyuma yarashe agusaba imbabazi uramubabarira mwami mbabarira yitwa mbabarira eh ari ndifite mani cyo kora cyo kabisa watufashe tujyana hehe na hehe kugiswa hehe none tugaruye muri gospel mani ubundi tuvugisha ukuri imana yo kwandika wowe umenye kufite imana yo kwandika ryari imana yo kwandika rano yatutse hari ndimbo yitwa breaking my heart urayibona bivuga ngo ushinje ntushinje breaking my heart ushinje ku mutima wawe ya Michael Rains umunya umwongereza yeah era ndirimbo afite mu boyfriend icyo gihe bibiri ni bibiri n'umunakarindwi buryo hariho ibintu bya communication yo kwandika amabaruwa sasa ntumye umuntu ibaruwa arayica njya hano ndica ndavuga ni you are breaking my heart man ambo tunangira kwandika ubwo ndirimbo ndirimbo nese uwe mvuga ngo iyo ndirimbo niyo breaking my heart niyo fashe minjana ya mbere vuga nika ntangire kwandika ntangira kwandika ku gospel uko ndibo ya mbere nanditse nako nyimbo nako iyo gusa abakobwa b'ubu niyo yaje nk'iya mbere njyana mu studio ariko nuko natangiye kwandika harya abakobwa b'ubu ni imwe badukomeyeho abakobwa cyane cyane wari dukomeraho abakobwa bina bite ko nari umpasteri ngiye gutera na ngiye we mure n'umukobwa utagira ukwasa namubajije akazi nambwira kwitwereza Eliza ari mwiza kuko yahise andiza ibiganiro byarakomeje bitera imbere kuko njye niwe twe dufite visi imbere na mwisenjeri anyita kare abato n'abakuru barakurusa abeza mubeza barahaza ushaka kumenya ibyo akurikina hapo ambo cyokora cyo brand ubwo na inspiration kuri uwo mukobwa yavuye kuvuga ngo ubuhanzi bwari bundi ariko no aho bwahereye mpera ubu ubu ngubu ndandika ndarota ni izo mpano kuko sindota ngo njye muri studio ndashaka iyo support ya noneho GGP tugikomeze nda ku bihangano byawe ese kuki ugira inyota yo kwandika inyota yo kujya studio iyo birangirira hehe you know kwinjira studio it's very very so difficult you know kubera ko amafaranga ndugu yangu yeah tansiyo ndagira ngo uvugishe ukuri ntugire ngo iyo myaka yose kwa ndaho ngaho yeah yes man man power improvement kuva ngo ntago nashoboye kuba mfite umufuka kujya ngo nzamuke yeah umuntu wabona ari ngombwa ubu ngubu cyangwa ati GGP to make up on other star man ako GGP utangira yenda nko kuririmba watangire kuyenjyana ari abantu usanga basa ni beshi cyangwa turi tugende no kuri ba Bruce Melody dusanga baratangiye kuririmba barapa ese unago yigeze urapa bro urapa nararapa cyo ariko je numva rafata afrobeat ariko byaba ngo burumva ko mpanga
Europe back in Jumbo's was in Avenger. I'm not I could soon go get the Mukure. I go for that. I'm from the Pavukun. Let's go and eat a bakoko. Night in jokes. I don't think. Nataka Lucia, Ju Ale. Natapa na balizangu za simu. No man in Tacheka ko. Shout out Evana, bro. Kabisa tukunje kugushimira kuba wadaye umwanya wa kanya. Man, turaje ngo none dusoza udukopita kantu ka ndanje kaduherekeza tu. Katugenze ukakome n'abanyarwanda gature n'umunyarwanda wese kuri ukunda GGB, yo ukunda muri rusange n'ibikorwa dukora. Okay, turi kumwe ndagira ngo babwire aka kantu nkabonye hanga. Turagiye turabasezereyeho kuba mwadukurikiye byari byiza turabashimiye mushaka gutera inkunga cicipi. Muhamagare kuri 0 7 8 19 0 9 16 19. Murakoze cyane abanyarwanda, tutazinditena. Bye. Ya nkuko mubyumva, nkuko mubibona, twa turi kumwe n'umusore GGB arabizi cyane. Je yariye musika langa kuri kamera nyaka ejowe na team nini, big team irenze zindi, kapone pro deco.